na gahunda yacu yo kwihugura mu rurimi rw'icyongereza nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero tugiye kwiga uburyo ki ushobora kuvuga icyo ukora, akazi ukora cyangwa se aho ukora, ndetse twige no kuvuga uwo uriwe, amazina ndetse n'aho utuye. Nk'ibisanzwe ku musozo w'iri somo dufiteho homework, ujye ugenda umaze kuyisubiza, bigufasha kumenya niba ibyo wize wabisobanukiwe koko, kuko iyi homework ifasha abantu benshi. Kuri rimwe turaza kuhasanga where do you work, ukora he. Reka mbanze ntanga agatangazo gatoya ku bantu muba mubona inyuguti ari ntoya bitagaragara neza, mujye mushyiramo full screen, mujye mushyiramo screen yose. Niba utazi kubikora, urebe umuntu mwegeranye agufashe kubikora, umubwira ngo ndashaka kureba iyi video iri muri screen yose cyangwa muri tablet yose, agufasha. Okay, twakomeje. Banakoze ibishoboka kugira ngo mbandikire ibintu byinshi bishoboka, kandi murabona yuko tableau ibi limited. Okay, rimwe, where do you work, ukora he. Iki ni ikibazo ushobora kubazwa n'umuntu uwo ari we wese. Ushaka kukibazwa n'inshuti cyangwa se abantu mufite icyo mupfana, bakakubaza ngo ukora he. Iki gihe rero mu gihe baba babikubaje mu cyongereza, nawe usabwa kubasubiza mu cyongereza. Nta kindi ukora, uramanuka munsi hari bihwanye. Kuri bihwanye mbere aravuga ngo I work at bank, nkora muri banki. Okay, I work at bank, nkora muri banki. Ubwo ni uburyo bwa mbere bwo gusubiza ikibazo nka kiriya kikubaza ngo ukora he. Uburyo bwa kabiri ni uburyo bwo kugisubiza, ako ukagisubiza mu buryo nabyita ko butaziguye, utavuga neza aho ukora, ariko umuntu wari wese utekereza, umuntu muzima akaba yamenya aho ukora. Kuri bihwanya kabiri tuza kuhasanga I am a seller, ndi umucuruzi. Kandi mu by'ukuri murabizi ko abacuruzi bakunze kuba bakora mu isoko. Isoko niho baba abacuruzi. Ushobora kwibaza uti se nk'umuntu ukora muri boutique nawe ko ari umucuruzi, nawe ubwo akora mu isoko. Murabizi ko hari ahantu ayo mabotike aba ari organized cyangwa aba ari ku buryo nyine iyo umuntu umubwira ngo ndi umucuruzi asobanukirwa icyo umubwiye. Icyo nicyo cya kibazo cya mbere cyo kubasha kuvuga aho ukora ndetse n'icyo ukora. Ndetse ushobora no kuvuga ngo I am a driver, ndi umushoferi. Ariko se mu by'ukuri umuntu akwaje ngo ukora hehe, uri umushoferi, wamubwira se ngo nkorera Nyamasheke cyangwa nkorera Kibungo kandi uhora utwara, uramubwira ngo ngewe ndi umushoferi. Ubwo nibwo buryo bwo kugisubiza ngira ngo butaziguye mu kinyarwanda cyiza. Okay, I am a seller, ndi umucuruzi. Muze kunyemerera dukomeze n'interuro ya kabiri. Kuri kabiri tuhafite what is your name, what is your name, witwa nde. Okay, ku gisubizo cya mbere turazwasanga my name is Mugisha, nitwa Mugisha. Ikindi kintu nshaka kubabwira, njya mbona ku yandi ma YouTube channel bababeshya, iyo umuntu yitwa amazina abiri. Okay, ugiye kuvuga ayo mazina abiri, ntago iriya name ushyiraho names ngo my names are izina rihora riri mu bukeya muri singular. My name is, nkuko hano twatanze urugero n'ubundi tugakoresha izina rimwe, my name is Mugisha, nitwa Mugisha. Munsi ndetse ku kindi gisubizo ushobora kuvuga ngo I am Mugisha, ndi Mugisha. Ubwo ni uburyo butandukanye bwo gusubiza iki kibazo. Mugende mwitegereza neza, buri kibazo cya gifite uburyo ki ushobora kugisubiza, bumwe cyangwa se bubiri, ndetse bushobora no kurenga bukaba butatu cyangwa bune, biterwa n'ikibazo. Maze kunyemera tudatinze rero dushyike kuri gatatu. Kuri gatatu turaza kuhasanga what do you like to eat, ukunda kurya iki. What do you like to eat, ukunda kurya iki. Murabyumva neza ko baba bari kukubaza ikintu nyine ukunda kurya. Ushobora kubibazwa n'umukunzi wawe, ushobora kubibazwa na madamu, ushobora kubibazwa n'abo mukorana mu rwego rwo kugira ngo bamenye icyo bagutegurije.
hano bidakuyeho yuko bashobora gukuraho iriya eat bagashyiraho drink. What do you like to drink? Ukunda kunywa iki? Mu gihe nk'umuseriveri akubajije ngo what do you like to eat? Ukunda kurya iki? Umubwira ibyo ukunda kurya akaba ari byo akuzanira. Wajya mu kabari bakakubaza ngo what do you like to drink? Ukunda kunywa iki? Cyangwa se muri cafeteria ukaba wamenya icyo usubiza. Igisubizo cya mbere rero turazwasanga I like to eat beef rice. Nkunda kurya umuceri. Nashyizeho nkunda kurya umuceri, ako beef rice ni umuceri urimo inyama z'inka. Yego. Nujya muri restaurant cyangwa se muri hotel ukababwira ngo I like to eat beef rice, bazakuzanira umuceri urimo inyama z'inka. Nuko mba nanze kwandika amagambo menshi mu busobanuro bw'ikinyarwanda mvuga ngo n'ubundi ndaza kubikomozaho. Ku gisubizo cya kabiri turazwasanga I don't like to eat. Ntabwo nkunda kurya. I don't like to eat. Ntabwo nkunda kurya. Okay. Munyemerere tugere kuri kane. Kuri kane turazwasanga where are you from? Uturuka he? Where are you from? Uturuka he? Iki ni ikibazo ushobora kubazwa muri interview y'akazi. Ni ikibazo ushobora kubazwa muri interview ya visa. Ni ikibazo ushobora kubazwa n'umuntu agira ngo akumenye neza arebe ko yakwizera akaguha akazi. Okay. Rero igisubizo cya mbere avuga ngo I come from Rwanda. Nturuka mu Rwanda. I come from Burundi. Nturuka mu Burundi. I come from Kenya. Nturuka muri Kenya. Aho waba uturuka hose uravuga ngo I come from, ugashyiraho igihugu. Iteka ryose wakoje ngo where are you from, ntabwo waba kubaza intara, ntabwo waba kubaza iki, bakubaza uturuka. Ko bari kukubaza igihugu. Ku gisubizo cya kabiri dufiteho I originate from USA. Nkomoka muri Amerika. Guvuze inkomoko yawe. I originate from Rwanda. Nkomoka mu Rwanda. Okay. Urabona ko buri kibazo uba ufite uburyo butandukanye wagisubizamo mu Cyongereza. Niyo mpamvu mbabwira utazaba confused ukagira ahantu ibintu bikagucanga. Ukaba uri nk'umukoresha ukabaza abakozi uti where are you from? Umwe yakubwiye come from Rwanda ukumva urabyumva it's okay. Ariko undi yavuga ngo I originate from USA ukaberwa ibyo avuze. Sibyo? Mujye mushaka ahantu mutwandika ututuntu. Wo mu mwaka w'umunsi iragira iti what is your dream job? Akazi k'inzozi zawe ni akahe? Ni akahe kazi k'inzozi zawe? Mbese amagambo make wifuza kuzaba iki? Okay. Wifuza kuzaba iki? Ni akahe kazi wakora ukaba uvuga ati kabisa ibintu byo nahoze ndota gukora? Musubize muri comment. Turabakunda. Komeze kudushyigikira musharinga ibikorwa byacu. Tubonana ubutaha. Ciao ciao.